Ndagusuje kandi nkwifuriza kugubwa neza wowe udacikwa n'ibiganiro byacu umunsi ku munsi by'umwihariko wamaze gukanda subscribe twizere ko mukomeje kugubwa rero neza cyane kandi niba udukurikiye ubwa mbere nkunda kubwira ko tukanda subscribe kugira ngo ibe bigezwe bwa mbere ujye ubikurikirana ahangaha n'ahangaha ubisanga mu by'ukuri rero dukomeje kwibaza igihano kiri buhabwe kazungu cyangwa se umwanzuro wanyu uri bufatwe n'ubutabera n'umugabo rero tumaze iminsi tuvugaho cyane ko byamenyekanye ku munsi wo kwa gatatu noneho inkuru nkuze ni muri amasaha nuko njyewe nabaze guhura n'uwabaye umugore w'uyu kazungu Deni babanye ndetse bakanabyarana n'aba bakobwa batatu bigeze kumucika kuko niba utarunabizi hari abakobwa rero bagera kuri batatu byamenyekanye ko bacitse uyu nguyu kazungu ubwo yari abatahanye n'ubundi muri iriya nzu abamo ariko bakaza kumucika rero kuko yari abacyuye ariko bahita bamucika mbese baza guhita batabarizwa uyu mugabo rero kazungu Deni ni byinshi bikomeje kugenda byibazwa uyu munsi rero muri abasangiye kugira n'ubundi ukiganiro nageranye n'uyu mugore we cyangwa se uyu wabaye umufasha ariko bakaza gutandukana mu mwaka n'ubundi 2017 ntabwo byari byoroshye kumubona no kubona amakuru amwerekeye kuko n'ubundi yanze ko imyirondoro ye ubwo ni amazina ye byajya hanze yanze ko rwose byajya mu bitangaza amakuru gusa bimwe ngiye kukunyuriramo mu buhamya yagiye aduha ni byinshi bitandukanye twagiye tuganira cyane ko mbere na mbere nyine yambwiye amazina ariko ambuza ko twaza kuyashyira undi mu bitangaza makuru avuga ko rero ubuhamya bwe na kazungu Deni nibirebire mbese ni inkuru ndende kuko bakibana kuko ngo bahuye umwaka w'2010 nkuko narimaze kubikubwira yadutangarije ko rero inabwo bahura yari amurangiwe n'umugabo bakoranaga ahantu i Remera amurangira ko ari umugabo mwiza rwose nta kibazo ukunda abantu kandi nawe aza kubyibonera kuko uko bagendaga barushaho kugenda bamenyana muri izo nshuro zose ibyo bihe byose wabonaga ko ngo nta kibazo cy'uyu kazungu Deni mbese kwa kundi abantu babamo bararambagizanya akaza ariko guhindukira ntagamye ko ngo umuntu ari mugari baje gukomeza n'undi kumenyana umubano wabo ukomeza rwose kugenda ushinga imizi biza no kugera ku rwego babana mbese byitwa umugabo n'umugore icyo gihe babana ngo bagiye kuba ahitwa Nyabisindu ni hepfo ya stade n'ubundi amahoro ahantu hepfo hepfo mu gishanga mu murenge wa Remera kuba atahazi ko rero ngo niho babanje kuba mu mwaka w'2010 mu kwezi kwa kabiri ubwo rero bari barimo barabana rwose akajya abona nta kibazo rwose nta kintu cyatuma na kimwe amwishisha cyangwa se yakeka ko hari ibikorwa by'ubugizi bwa nabi uyu mwicanyi rwose wagiye babaza benshi ukomeje kugenda avugisha benshi batandukanye hirya no hino yamubonagaho ubwo rero yabonaga ngo ari umuntu ukunda abantu kandi uzanye n'abantu benshi bagiye batandukanye ubwo rero nibwo ngo babanye umwaka w'2010 uza kurangira 2011 bahita banabyarana umwana wa mbere umwana wa mbere rero baramubyara n'undi bakomeza kubana n'umugabo n'umugore gusa ntabwo igeze yatubwira ibyo icyo gihe we yakoraga aho ngaho bamenyaniye nibyo kazungu yakoraga kuko yabyukaga n'ubundi agenda akavuga ko ngo akora mu ruganda rw'ahantu runaka akirinda n'undi kugira ibintu byinshi abimubazaho kuko n'undi yabonaga aza agataha amara gutaha nk'ibisanzwe nk'umugabo n'ubundi mu rugo bagakomeza kubana rwose nta kibazo rero umwaka w'2012 rero umwana aza kugenda akura ariko umwaka w'2013 urumva harashize imyaka igera hafi kuri itatu ariko ibiri n'igice muri ibyo akomeje n'uri kugenda amwishisha mbese atangira kumubonaho ingeso zitari nziza zitandukanye n'uko bakimenyana bakinambagizanya bagihura muri wa mwaka w'2010 wose barangiye nta kibazo 2011 karangira nayo nta kibazo
muri mu mwaka 2013 za gusa nuhindura ingeso mbese uko bari babanye biza gutangira gusa nibihinduka abakazungu riri rutaha amajoro abakazungu utangira kujya mu bagore bagiye batandukanye cyane ko nkuko ntangira nino nkuru nabikumujeho ko hari abakobwa batatu nabo bagiye mu bitangazamakuru bajya mu bitangazamakuru ngo bavugaga ko uyu kazungu hariya yabaga mu Busanza batahanye mu majoro atandukanye ariko kubw'amahirwe y'Imana mbese agashaka kubambura ibyo ngibyo yari afite cyangwa se ibyo yakoreshaga byose harimo kubambura telefone zabo kuko ngo amakuru mfite yakeka kuba kwica ariko yabanje gusuzuma neza ko mbese nta myirondoro y'abari bo gukurikirane ba hafi bari buzi mbese nk'aba bagore bakora mu kabari bagiye batandukanye hirya no hino mu gihe cy'ikigali murabazi mbese akagucyuraze ko niyo wamara n'iminsi itatu ahuba nta kibazo ntaba ari bugukurikirane mbese ndi uwo wacyuye asanzwe abaho mu buzima bwigenga kazungu rero urumva ko yakomeje kugenda ashisha benshi bagiye batandukanye kuko nk'umwe muri bo yaramucyuye ariko amaze kumucyura arasakuza ngo mu masaha y'ijoro bwe yarashatse kumwambura iyo telefone asa n'usakuza avuza induru amaze kuvuza induru abaturanyi bahita batabara uwo rero abo wa mbere uwa kabiri nawe ngo biza kugenda bityo ariko kuri kesi wa gatatu ngo abaturanyi baza gukomeza n'abagenda babyibaza atari ku wundi uyu muntu kazungu ni muntu nyabake mbese bakibaza bati n'uwabyibazagaho ntabwo byatindaga kuko ngo byamaraga igihe gitoya ubundi agahita yongera akasa n'ubyihoreye ubwo rero uwo mugore baza kuvuga ko uwo mwaka 2013 aribwo yatangiye kwaduka nanjye sukorera mu tubari kujya mu bagore batandukanye ibyo atigeze amubanaho babana mbese atangira no kudataha anamutuka ngo anamubwira nabi atangira no kumukorera n'ubundi n'ibisa n'iyicarubozo mbese yamuvugiramo akanamukubita ubwo umwana wa mbere rero bari babyaranye yaragize imyaka ibiri ngo baje kubyarana n'undi batangira rero kubona no mu buzima ngo bubi rwose ahamya ko ubwari bubi butari bwiza habe namba kuko uwo mwana wa mbere bari babyaranye ubwo yarimo arakura n'undi yatangiye kujya amufata nabi n'ibyo kurya noneho bitangira kubura umugore ngatangira kujya nawe azenguruka hirya no hino muri uyu mujyi wa Kigali nawe yihigira mbese ashaka ubuzima kugeza rero ubwo yaje gufata umwanzuro umuntu akabona ko agatangira gutekereza ko gukomeza kubana n'uyu kazungu Denis uyu mwicanyi bitazakunda ahubwo nawe ashobora kuzabona ko ashobora kuzayiburamo ubuzima kuko ubwo byari bigeze ku rwego runeho amukubita se atangira mbese kumuhohotera yamuvugiramo agatangira kumukorera ibikorwa bibi nawe atangira kubona ko umwe wa muntu babanye burya ngo ari inyamaswa mwumve ko no kugira ngo aganire ibitangaza nko bitandukanye nawe yari yahabye avuga ko ahubwo ashobora no kuzafungurwa akaba yasohoka nubwo bahamya yatanze akaba yamugirira nabi murumva ko rero ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye wabanye na kazungu wese asa n'uhahamutse kugeza ubu aracyakomeje gushakishwa n'ubundi bakobwa aho baba baragiye kugira ngo nawe bazabibindira baba n'abatanga bahamya batandukanye mu rukiko batangira amakuru atandukanye kuko urumva ko uyu mugore babamye we yamaze kuboneka akomeje no kugenda atanga ubuhamya henshi agiye atandukanye ariko akawutanga mu bwoba rwose kuko ngo nawe afite ubwoba ko yagaruka akaba yamwica akaba rwose nshimira Imana kuba yaraje no gufata umwanzuro kuko ngo yabonye bikomeje kwanga kazunga akomeje kumunanira nubwo yarageze n'igihe afata akambara n'iminsi itatu atarataha mbese asa nkaho n'ubundi batakibana yanataha n'ubundi akagaruka asa n'umubwira ati nashaka azagende kuko ngo iyo nzu ntabwo ayimushakamo arashaka ko ngo bakora agatanya bagatandukanya urumva ko ari urwego byari bigezeho kugeza rero uyu mugore utifuje ko amazina ye n'imyirondoro ye byajya mu bitangazamakuru yaje guhita afata umwanzuro akajya kwikodeshereza cyangwa se agatangira kujya kuba mu buzima bwiwe bwihariye ku giti cyiwe rero abafashe umwanzuro gutyo aramuhunga ariko urumva ko aho ngaho
umubyumve neza ntabwo yari agafata umwanzuro wenda wo kujya afata bamwe na bamwe mu bo yatanaga cyangwa se mu bo babanaga ngabe yatuma mbese umugore babanaga avumbura ibyo ngibyo akora kumva ko barinze batandukana ndagira ngaga mubisobanukirwe wenda batandukana atavumbuye ibyo akora neza umugore akizi ko n'ubundi afite akazi yabyuka ajyamo ka buri munsi umunsi ku munsi ajyamo gatandukanye ariko atazi ibyo akora bya rwihishwa aho twageze twanamubaza se ukeka ko ibikorwa n'ubundi byicaroza yaba aratangiye kubikora ryari we yatubwiye ko yatangiye kubikora basa n'abatandukanye atahitamya ko icyo gihe bakibana ari byo yakoragamo gusa none ntabyemeze neza ijana ku ijana akavuga kuri ubwo bari batandukanye umwe agiye mu buzima bwe undi akomeza ubuzima bwe byaba bisa nk'aho ari icyo gihe noneho yese atangira ibyo bikorwa bye kuko nta wundi mugore yigeze yongera kuzana kuva icyo gihe byaba ubwo rero yahise atangira no kubaho mu buzima busa nk'aho aribo bari kunanura akajya agenda akomeza kugenda asa n'uwijijisha mu bantu abereka n'ubundi bwa bugwa neza bwe ariko ngo ntawe ureba imbere mu mutima w'umuntu ngo rero ibyo bikorwa bibi nibwo yatangiye no kujya aho ngaho mu busanza ngira ngo abakurikiranye iyi nkuru bwa mbere mwarabibonye ko ariho yatangiye kujya akora ibyo bikorwa bye ndetse n'imibiri y'ababigendemo izo nzirakarengane yagiye yica ari naho zagiye zisangwa abantu bakomeje kwibaza ibibazo bigiye bitandukanye mbese bakibaza ngo ubundi yabikoraga wenyine nta bandi bagendaga bafatanya urumva ko n'ibikorwa by'iyicarubozo bakanibaza n'umwanzuro ubushinjacyaha buzafata mbese agakomeza kugwishya ngo niba nta bandi n'undi baba bakomeje gufatanya kugira ngo nabo bazashikirijwe ubutabera mbese bafungwe natwe turacyakomeje gukurikirana amakuru hafi kugira ngo isaha n'isaha update zagenda zigerwa kuri uyu Kazungu Denis tuze guhita tuhatera rwose tubibagezeho gatanu kuri gatanu nk'uko bitakuye gutarakanda subscribe tukanda subscribe kugira ngo ujye ukurikira byinshi byimbitse breaking news abagezeho kandi acukumburanye ubuhanga.